Akunda gukoresha kwinywera akababa cyane, ariko nyuma yo kuza kukanywa, nza nyine nza kwisanga ndi mu maboko atari ayanjye. Ariko ibyo byose njye nakunze kubitangaza kenshi, navuze ni ntabwo ikibazo cyari leta, ahubwo ikibazo ni njye G Taff. Iyo ukoze ibi nyine Ubonye Kiramani? Kiramani namusuhuje cyane. Kiramani we, ewa ndagusuje cyane bro. Nawe eban ahubwo man ibi ni ibitangaza hano kwa Papa Sava haje ibyamamare ba Kiramani ba man we, haje ibyamamare n'abantu n'abandi n'abandi n'abandi, abantu bagiye baramanuka baratutubikana baratutubikana baratutubikana. Ubu tuvugana ubu hano hantu ngiye mu bintu bibaho byose ndumva nishimye pe. Sinigeze nishima mu buzima bwanjye, ariko iyi show ndishimye. Ntabwo nigeze wenda nigeze njya kuri stage ngo performing, ariko ibintu bimpaye Papa Sava namushimiye cyane. Anguriye agafanta, ndamushimire cyane. Yanguriye akabyeri ka Skol 5, anguriye ajyana akamoto kuzina no kugaruka. Ni umuntu w'umugabo cyane. Anguriye, ni ukuvuga ngo uno munsi ankoreye ijoro, ankoreye n'amanywa. Ejo nzajya nzananywa icyo nazakora, ntabwo nzajya mu nda amafaranga Papa Sava amaye. Ariko nkubwire ngo respect brother, yeah. Uheruka kugura indaya ryari? Hashize nk'imyaka 3. Imyaka 3. Umuntu wagutunguye mu bantu wabonye hano bose, umuntu wagutunguye ninde? Umuntu wanunguye cyane, ni ukuvuga ngo ino show Ubonye ukumva urishimye nyine. Nge nasanzemo ba bakomediyani bose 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 bari bahari. Umuntu nabonye ni Pirate na Muhinde. Wamubonye wese? Umwana w'umukobwa yakitinga neza cyane nawe nyine. Njye ngiye kuvuga byinshi, cyeka habaye gututubikana. Baretse mwana kiri ifoto, ariko mungu bro, reka umwana n'amafoto bebe, wumve man bebe, wumve ngo ko bwiza bwawe, ko nzobe yawe man, ufite icyo urusha abandi bakobwa. Murakoze cyane. Yeah. Aisha, umeze neza se? Meze neza stream. Filime ya Papa Sava ibonye ute? Ni nziza, ariko sha irangiye dugifite amatsiko y'ibigomba gukurikira. Twumvaga agomba kuba ubutabera, akazafungwa, akaburana ukuntu atazi n'ibyo cy'icyo gikapu, ariko nyine agashinjwa ko yari yibye, nabyo ni icyaha, yaribye ikintu, ariko icyari kirimo ni iki kizibiti cyatari, ariko yakoze show nziza cyane. Ariko Ni iryari- hari akantu yangura no mukobwa, hari ubugabo nka butatu yagiye anangura bunangura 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 bunangura. Ndibaza muri part 2 ibintu bizabaho mana, iriya filimi abantu bazanarira. Ese ni ryari uzakora filime yawe? Njyewe filime yanjye ariko nari nyifite yararangiye. Ngiye gutangira iyindi mu cyumweru gitaha. Kuwa mbere dufite shoot y'abantu nakoresheje casting, ntabwo tuzi. Kuvuga irangira, ndi kuvuga irangira kuko Irangira. iyawe na Shalom narayibonye zose. Irangira rero ntabwo yari imeze.